Ntibyari byoroshye ubwo twari turi mu gitaramo cyo gusezera umuhanzi wacu Yvan Buravan. Ntibyari byoroshye, byari bikomeye, abantu barize, abantu bababaye. Kuri rwose umuhanzi wacu Yvan Buravan yahoze yifuza ko yazakorerwa igitaramo ku munsi we wa nyuma. Uyu muhanzi usa nkaho wari uzi igihe azatahira. Zimwe mu ndirimbo uburabyo Yvan Buravan yahoze yifuza ko yazakorerwa ku munsi we wa nyuma, muzirebe ngizi, ugomba kuzimuririmbira kuko iki gitaramo nahoze acyifuza. Ese nawe waba uri guteganya iki? Tera intambwe mu kirenge, tera intambwe mu kirenge cya Yvan Buravan, kuko yari amaze gukizwa, yari amaze kugera muri rwa rwego rwo kumva yuko atagomba gutererana Imana ye. Iki gitaramo cyarijije benshi: abana, abagore, abadamu, abagabo, abasore n'inkumi. Mbese byari ikibazo gikomeye cyane, ariko tunishimira yuko uyu muhanzi atashye mu mahoro. Natwe dutegure ejo hacu. Ese urabyo Yvan Buravan ni ayahe mateka amuranze? Namwe nimwirebere ubwo abantu bari barize, nimwirebere ibyabereye mu gitaramo cy'iri joro. Byari bikomeye, byari ibintu bitoroshye kwihanganira, byari ibirori bitoroshye na gato kumva ko Yvan Buravan agiye tutazongera kumubona. Kandi gace tugiye kuririmba, Yvan niwe wagahinduye gutyo turi muri concert 2018. Komeza Sefu. Reka nkubyinire, ngutamire, uvugirize impundu, urabikwiriye. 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 Kandi, tup. Reka nkubyinire, ngutamire. Give me heart unconditionally. No, but I hate your eyes. She's my downfall, owner of my heart forever. I think she was sent by Papa God. When I tell her, she doesn't believe. She's not a lie. These feelings are real. Bati kuki uhora wishimye? Yeah. Bati kuki uhorana akanyamuneza? Iyo nsubije nterura ngira ni nta wundi, ni Yesu. Aya mahoro mumbonana ni.